televiziyo abashobora kuba baramwumvaga kuri FM aho hose yagiye aduha ibyishimo ndetse akanatwereka uko ibintu dushobora kuzabikora rimwe tutanabyumva ko twahagera ariko Imana iza kuza kubikora. Tubona rero beza baduhaye urugero rwiza mpamya ko tuza no gutangira tumushima cyane hanyuma tukaza no kwiga tuganira tuniga twiga byinshi biza kuza kugira icyo bidusigira. Turamuha ikaze tumusabe yegere mikro nkuko nibwo biza kuza kugera kuba twumva neza hanyuma tuze kubona no kuganira nawe byinshi birambuye. Mwakoze kuduha uyu mwanya reka tubahe ikaze. Murakoze cyane. Yego. Abenshi rero barabazi ntabwo ari izina rishya ahubwo ni izina rimaze igihe rwose muri uru rugendo rw'itangazamakuru ariko no kwivuga mu buryo bwanyu nta kintu bitwaye. Nitwa Gatera Nahimana Alphonse. Yego. Abona koraga muri RBA. Yego. Yego. Maze mu gihe hafi 30. Ya. 29 na 6. Ya. Ni hafi rwose yaburagaho utuntu duke cyane. Yego. Nubu naribonye. Yego. Natwe twabyishimiye cyane kuko kuduha uyu mwanya nibisanzwe. Ikindi nuko twifuza kugira abo twigiraho kandi beza. Urumva rero ibyo tuza kuganira biraza kugira icyo bidusigira dure cyane kuri urwo rugendo rw'imyaka 30 mwamaze muri uyu mwuga kandi munakora natwe ibyo dukunda. Numva twahera ku gaciro k'umurimo kuko ni ikintu gikomeye ni nayo mpamvu bafashe umwanya muri RBA bakagushimira bakanagusezeraho mu buryo rwose bugaragara nuko bahaye agaciro ibikorwa byawe nk'umuntu wahaye nawe agaciro umurimo kandi ukawukora neza ukawukorana ubwitange ku buryo mu kugusezeraho batekereje ko babikora muri buriya buryo n'ikimenyetso simusiga. Agaciro k'umurimo kuri wowe nakaye? Agaciro k'umurimo nkuko nabivuze basezera ngo bivuze neza. Ikintu gikomeye. Yego. Gikomeye cyane umuntu akwiye gushingiraho mu byo umuntu akora cyose. Rose ukaba uvuti umurimo ndawushira imbere. Yego. Ukawuha agaciro, aho gaciro rero niko kugeza kuri byinshi cyane. Byinshi kandi tutirengagije yuko n'abana bo ngubu tukeneye nabo kugira ngo tubinjize muri iyo mood. Yego. Nabo bakore bakunda umurimo. Yego. Gusa muvuze ku murimo ntekereza mbere y'iyo myaka 30 ni gute wahisemo kuvuga ati ngiye kujya mu kazi k'itangazamakuru kuko urumva ko ukamazemo igihe kinini cyane kugira ngo n'umuntu uri kutwumva akeneye kuba yahitamo akavuga ati ndashaka kuba umunyamakuru bibe byamufasha nawe kuba yagira amahitamo kandi amahitamo arambye azamufasha nawe. Wabitekereje gute kuza mu mwuga w'itangazamakuru? Nabitekereje kera kuko natangiye akazi tariki 8 z'ukwa 4 muri 1996 ubwo ninjiye muri umwuga. Igihe kinini bishaka guhura na myaka twavugaga. Naho natangiriye rwose ntangira ndi umuntu usanzwe rwose ariko natangiye nkubwiye hano natangiye nkora muri sound. Yego. Nari umusoundman. Ariko kwa kundi gukunda nyine wa murimo nakubwiraga. Yego. Ndavuga ngo reka nkore n'ibindi. Ndabisabye abayobozi bari aho ngaho icyo gihe. Barambwira ati none se nimba wifuza gukora n'ibindi okay go ahead. Barandekura ati genda ubikore. Yego. Ntabwo niko tangiye gukora ibiganiro rero byinshi mwabonye nagiye nkora. Birahari byinshi nagiye nkora kugira ngo nababwire bimwe muri byo. Nakoze nk'ikiganiro cyitwaga ku murimo. N'ubundi urumva kijyanye n'umurimo. Yego. Hanyuma mpava nkora ikiganiro kindi cyitwaga Nikira kijyanye na entertainment. Cyitwaga byabihe. Okay, byabihe ngira ngo ni na cyabenshi. Yego bakumenye. Cyo cyakoze n'izina ryanjye. Kiza kuryubaka. Byabihe ndagikora kuri televiziyo rwose kiramamara cyane kirakundwa. Yego. Ku buryo abayobozi baho ngaho baravuze ati courage rwose komeza muri iyo nzira. Komeza mona biratunganye nuko ninjiye muri uwo mwuga rero. Ndavuga ngo sasa nimba bambwiye ko ibyo ngibyo reka no mbere muri uwo mwuga ariko
ariko buri gihe cyo nakoraga cyose bashishikariza aba bajene kugira ngo bakunde umurimo koko bagiye muri uwo mujyo kwisanga rero winjiye noneho muri bya bihe cyane cyane ubwo ni ku gice cy'imyidagaduro cyangwa se entertainment kuri ubu ngubu muri icyo gihe muri iyo myaka yanyu ntabwo byari byoroshye uko bikorwa urebye n'uku nguku uko turi kubikora uyu munota ntabwo byari byoroshye ariko wabyisanzemo kandi urahatana ku buryo na cya kiganiro cyaje kugira success zikomeye abantu bakagikunda bakanagukunda icyo gihe wavuga ko ireme ryawe mu gushyira wenda itafari ku muziki no gutuma abantu bashobora gukunda ibijyanye n'imyidagaduro uko byari ibintu bishya ni ibintu bitagutwaye imbaraga ni ibintu nyine bitagusabye kuryama ntusinzire mon frère ntago byoroshye urabizi nawe gutanga ikiganiro byoroshye namwe murabikora yego ntago biba byoroshye byaramfasha imbaraga nyinshi cyane ariko ndavuga ngo ntabwo ndekura ndakomeza mpaka ndashikama yego biratungana hari abantu benshi bagiye bamfasha benshi navuga na hano yego hari nk'umuntu yitwa nkunda gushimira cyane yitwa Birasa Bernard yego ni umuntu ukora ibintu by'ubuhanzi by'ubukorikori ushushanya umuhanga cyane yaramfashije cyane ku buryo yambwiye ati nugira ikibazo uzi ukorera iwanjye muri salo yanjye naragenda nkakorera muri rwiwe cyane akantiza ahantu muri jardin nkagira gute bya biganiro byinshi mwagiye mubona niho nabikoreraga kandi uzajya uza rwose ushake transport ikuzane kugeza aha ngaha usigaye ushaka n'amakamera yanyu n'ibiki byose ariko ukorera aha ngaha yarafashije cyane niwe muntu rwose nashimira mbere y'abandi bose yarafashije cyane kandi byagize umusaruro pe byatanze umusaruro ni irihe somo waba warigiye muri runo rugendo wari umazemo rw'imyaka 30 ry'itangazamakuru ni irihe somo wakuyemo ukavuga ati iri ni isomo nigiyemo namwe ryabafasha isomo nakuyemo cyane numva nashingiraho cyane gukorera muri teamwork ibintu byubaka twakoze na bagenzi banjye ariko mukakorera muri groupe mugakorera muri teamwork icyo kintu nabonye rwose cyubaka umuryango twari nk'umuryango umwe pe ariko mugahora muzuzanya icyo tumva mugenzi wawe akagufasha akagusapotinga akagusunika ukazamuka nawe ukamufasha aho atumva ako kantu ni keza cyane karamfashije mu buzima bwanjye bwose bigiye gutuma njya kuri iki kibazo muri uru ruganda rw'imyidagaduro turimo hari igihe byigeze kubaho ko ari uruganda abantu babona mu gukura kwarwo harimo kutuzuzanya akazamo kwikunda cyangwa se kwikubira akazamo ibyo kandi byagiye biba uko byagiye biba wari uhari waranabirebaga wagereranya ute urwo ruganda mwari murimo rwari rurimo kuzuzanya guterana akanyabugabo n'igihe cyageze muri uru ruganda ugasanga bihabanye n'uko wenda abantu babyifuza reka maze mwibwire neza mbere ya byose yego ntabwo nababwiye genda umupapa afite abana bane yego abana bane rwose umwe yitwa umukuru yitwa Greta Batakariza ntabwo aba hano muri Amerika yego mfite undi mutoya umukurikira yitwa Arsene Gatera nawe n'umukozi yakora muri Minedik hariya yego mfite undi yitwa Kevin Gatera nawe yanzanye yangeje hano yego nawe ari muri ibi bintu cyane kandi ari no muri stage muri RBA yego ari barakwariga bariga muri Mount Kenya niho yiga yego ari bararangiza ngira ngo peut-être l'année prochaine nawe zabarangije hanyuma hari undi muto rero twita Gucura yitwa Sonia Teta nabara aho ngaho yego ari ikorera nawe twa business twe korera kwa makuza hari yego nazite dusimukira rero kuri cya kibazo ugerageze kubiduhuriza urebe utubwire ukurikije uko ya mikorere yari ihari ari ugufatanya gushyiramo imbaraga twebwe hari igihe byageze mu myidagaduro ukabona bamwe barashaka kuba banyamwigendaho ukabona kandi ibyo byose warabibonaga n'ibintu bituma uruganda rudakura neza gute reka nkubwire rero ahantu bigorera buriya gukora uriya mwuga wacu dukora uwo mukora namwe ngubu ntabwo biba byoroshye surtout ndebye condition twakoreraga mu cyo gihe cyane cyane hare muri Orenfort ya kera yaje kuba RBA byari bigoye pe mwakorera muri station zigoye kugira ngo uzakore ikiganiro kirangize byafataga igihe
no kuvuga imwe bitango nukurandaringa nk'ikiganiro Okay. kazafatiye ugikora ni ku ma computer no twakoreraga bigoranye mu buryo bugoye cyane nari nafite laptop kanje nakoreshaga ariko kahora kapfuye kajaminze kagize gutya akarwana mpaka ikiganiro kibone kandi bansaba ikiganiro cya buri cyumweru yego buri cyumweru nagomba gutanga ikiganiro ntabwo byari byoroshye muri izo condition nk'izo ngizo ariko umuntu akarwana kugira ngo abone icyo kiganiro byanga bikunda urumva rero ntabwo sinzi ko ngusubije gatoya sinzi ko abana b'iki gihe sinzi ko bazashobora gukorera muri izo condition nk'izo ngizo uretse ko n'uburyo bakoreramwo butameze nk'ubwo twakoreraga mu kugira ngo bigana bimera neza ubu ngubu ntabwo kigoye cyane yego bite bingarura mu minsi yashize ukiri mu kazi ni ikihe kintu wigeze gukora ukavuga ati iki kintu kiranshimishije nimba ari ikiganiro kitubwira cyangwa ari inkuru wakoze ikagukora ku mutima ukavuga ati iyi nkuru ntabwo nzayibagirwa ari inkuru imeze ite ari inkuru wateguye ute cyangwa cyari ikiganiro kimeze gute yego nakoze n'inkuru yego hari ukuntu bagira gutya bakavuga ati nimba ushobora gukora n'inkuru ugenda uyikore nayo yego twabitanga turi matipapasi ntajya mugakora ikiganiro bakavuga ati sasa kubera wowe uvuga n'igifaransa cyiza uradukorera n'inkuru cyangwa turaguha uyihindurishije mu kinyarwanda munani mu gifaransa ukarwana kandi ukabikora kandi bigatungana noneho ikiganiro waruvuze rero ibiganiro byo hari cyashimishije kuba narakoze ikiganiro cyitwa byabihe kandi muri byabihe nyine byarashimishije cyane kuko n'abakolege ni nka identite yanjye baravuze ati kari akantu wakoze kari keza turashaka n'ubundi nk'ubu hari abantu bari muri radiyo Rwanda bamaze gufata ariko bafata audio barakora ikiganiro cyitwa nka byabihe ariko muri cadre mu yindi version yakuzabumva barimo Jean Daniel Ndayigaya ari bakorana wundi nuko nibabwiye izina rye akorana rwose kandi ubona ari ibintu bimarisha cyane nubwo babishize muri cadre ya radio nta kibazo ntacyo bitwaye ariko ndifuza ko jewe nubundi nimbona undi muntu wansimbura akakora muri uwo mujyo nanjye namuburifinga rwose kandi byanshimisha muri iyo myaka wavuze igiye gukabakaba 30 isigaje amezi make cyane n'urugendo rurerure ariko nanone wigiyemo byinshi iyo myaka 30 nuwuhe mwaka wibuka ushobora kuba warabayemo impinduka zikomeye cyane muri RBA ariko nanone zaza zikihutisha iterambere ry'ikigo mu buryo n'intego bifuza nuwuhe mwaka utekereza muri RBA hajemo impinduka ariko izo mpinduka zikihutisha iterambere n'ikifuzo cyangwa se n'icyerekezo bifuza ibyo byose ni muri nko mu 2000 muri l'an 2000 hari byagiye bihinduka cyane byinshi cyane haza n'ubundi buyobozi bushya yego basa n'abazamura ibintu birazamuka bimera neza cyane yego ku buryo byagiye bisa n'ibyoroshya akazi usanga ibintu bigenda sinzi bimera neza byanashimishije cyane pe wabonye se itandukaniro ryarabaye irihe ku buryo ari wo mwaka ubona wenda habayemo n'impinduka kandi zikanahurirana cyane n'intego ikigo gifite ariko impinduka navuga cyane ni igihe ejo bundi noneho haza n'abayobozi bashya ejo bundi ubwo ni ryari n'ejo bundi haje ba Sandrine Isheja yego haza umuyobozi mukuru nawe ngira ngo nibwo yaje nawe Barore abantu bose bagiye bapushinga ku buryo wabonaga hari impinduka nabo bifuza gukora buryo bagiye banafasha abantu bavuga ati n'ufite icyo ashaka gukora yakora n'ibiganiro n'iki yego welcome muze mwijiremwo mukore mudufashe zamura umusaruro w'ikigo cyacu narabyishimiye cyane pe ngira ngo byagiye binagaragara kuko n'abari hanze natwe twagiye tubona izo mpinduka tukabona hari abaje ariko tukabona nanone ikindi hari abagiye kuko hari n'abantu hari abantu batari bake twabonaga bagenda mu bakoze imyidagaduro cyane cyane nk'igitsina gore kuko nabo mwabaga muri ku gice kimwe mu bakoze mu myidagaduro ariko ugasanga ni abantu nawe wapresiya ukavuga uti
iki gice cy'imyidagaduro uyu muntu nawe ari kugerageza kubikora neza rwose kandi akagaragaza n'imbaraga cyane cyane ku bantu b'igitsina gore kuko nabo tuba dushaka ko tutinyura uyu munota niba hari utwumva w'umukobwa akavuga ati nanjye nshobora kugira inzozi kubera iki kuri RBA ntahagera mu bakoze mu gice cy'imyidagaduro ariko bari n'abategarugori wakunze cyane intege zabo wakunze cyane impinduka bazanye mu gice cy'imyidagaduro ni nk'abande ubwo twafata ibiganiro muri rusange okay. kuko harimo benshi bagiye baza nk'ubu ngubu hari gukora ikiganiro cyitwa ngo ni nakitagukira nuko ntibuko cyitwa ariko we namuvuga neza ntacyo bitwaye witwa Nadia ikiganiro akora yego sinzi baramuforumye nawe baramwigisha bagira gute baramukundisha yego ati nawe nakora icyo kiganiro okay bo hari abandi ni ba barimo benshi kuko ntariho nibuka neza amazina yabo ariko bagiye badufasha cyane bagiye binjiramo muri uwo mwuga ugasanga ni abantu rwose muri icyo gisata cy'ibiganiro ni abantu bari interese cyane kandi ugasanga nabo barahabwa n'uburyo bagenda bagakora ibyo biganiro ugasanga bimeze neza cyane cyane nk'ibiganiro bikorerwa muri studio muri icyo gihe cyabaye noneho muri RBA nakunze ni ukuntu bagiye banavugurura za studio zacu barazivuguruye cyane nziza cyane ku buryo usanga rwose twavuga yewe ngira ngo mubonye kubona n'amakuru kunakorwa ubu ngubu yatandukanye n'ukuntu byari byakoga mbere ni ukuvuga ngo na studio barazihinduye zimera neza cyane bashyiramo ibikoresho byiza cyane ku buryo bifasha abantu ugasanga n'abantu bari interese yo gukora ibyo biganiro usanga ari ibintu byiza cyane bituma bakora neza mu buryo bwiza muri cya gihe rero harimo abajyaga bafata umwanzuro bakavuga bati twebwe reka dusezere tujye no gushaka ahandi dushobora gukomereza imirimo cyangwa se gukora ninde wasezeye ukumva biragucanze kubera wenda kwa kundi umuntu ukuntu umwiyumvamo ukuntu wumva nyine yaba ari aho ngaho ninde wasezeye ukumva biracitse ngira ngo nkuko mwabibonye cyangwa mwanabyumvise nk'umuntu yitwa Jean Pierre Kagabo yari umuntu yadukoreye ibiganiro byinshi cyane byiza byiza pe byiza ku buryo byakunzwe cyane ariko yari umuntu abantu bose bakundaga kandi yakoraga no mu makuru yarafashaga cyane akagira gutya akanasohoka akajya no hanze muzi ko yigeze kujya no muri Congo agenda akorana ibiganiro nabari abantu babona muri M23 yego n'umuntu wumva wabonaga koko ari ametriza domaine ye cyane yaradushimishije cyane kandi n'ubu ngubu ugiye n'inshuti yanjye rwose turanavugana ndumva ntazamureka ko numvaga agiye ari umuntu wanyigisha mu bintu byinshi cyane nibyo turashaka ko n'abajene batwumva akanya baza kugira icyo basigarana cyane cyane ku bantu bifuza gukora uyu mwuga cyangwa bari no kuwinjiramo ku bantu bifuza gukora uyu mwuga iyo myaka 30 washoboye gute ku maintaininga ubustar ku maintaininga rya zina ryawe ryakuze kubera cya kiganiro cyakanyujijeho abantu bakagikunda nawe nyine bikaguhindurira rya zina ukamamara ku buryo buri wese yagombaga kuba akuzi wanyura buri wese akaba yaguhamagara washoboye gute kugendana n'ubwo bwamamare kandi ntibinakugwishe mu makosa ku buryo wenda bwamamare bushobora kugira uko buguhindura amakosa ntabwo biragoye kuyirinda yego ariko biranoroshye kuyirinda byose birashoboka ariko bivana n'imyitwarire y'umuntu nimba ugiye mu ikosa uyu munsi ejo ukabona barakwandikiye ntabwo bakwandikiye bakwanga baragukosora yego niyo mpamvu uvuga ngo nabo bajene bacu bari aho ngaho hanze bakwiye kubyigira bakavuga ati nimba nkosheje reka nembere mpanwe yego ariko nikosore mu ryakosa yego iyo rero ni inama nziza twabwiye guha abana bacu abajene bari hano hanze bakavuga ngo nimba tubonye akazi tugomba gushikama tukagakora neza ku buryo twirinda amakosa yose yatugwaho yego nubwo bigoye kugira ngo ariko niba banankosoye bakampana ntawe simbifate nabi pe fate nkuko biri mu nzira yo kunkosora ntazongera gukora ryakosa nibyo rwose nk'umuntu wakoze rero bya bihe hari ibigwi n'amateka ufite kuri wa muziki twagiye dukunda ku bahanzi twagiye dukunda nabahe bahanzi kuri wowe bihe byose bibihe byose kuri wowe umuhanzi wa mbere se ubahanzi bambaza ko
ko ni bande ko kuri wowe ku giti cyawe kuko buri wese agira uko akunda ariko nawe ugira donc uko ushobora kuba ukunda nuko umuziki uwumva hari n'abantu wagiye wumva ukavuga uti uyu muntu umuziki we kuri njyewe uzahora ari ibihe byose hari uyu muhanzi bita Bomale rwose nubwo ntamukuzeho cyane yego ariko n'umuntu rwose yari muri mood yanjye ko naranamukundaga pe umuntu w'umuyidole wanjye numvaga nanamukurikira nkumva n'inama ze ngira ngo mwese murabizi nakangaga zari zo kubaka Afrika zari zo kwanga ubukoroni yego ni ibintu umuntu rwose numvaga yagiye anyinspira cyane Bomale wigeze gukomoza kuri condition mwakoreragaho mu itangazamakuru rya kera n'iry'ubuko byabasabaga condition iri hejuru cyane ni iki kintu wabwira abantu bari mu itangazamakuru wenda batoya cyangwa barimo ubu ngubu bashingiraho kugira ngo banoze akazi kabo by'umwihariko yego ikintu cya mbere buriya ishingiro rya byose ni discipline mu kazi ukavuga uti iki kintu ngigiyemo reka nkigiyemo singigiyemo bya nyiraruresho nkigiyemo reka ngikurikize yego nkore kandi nemere na condition zose bisaba ibyo bintu ni ibya mbere ifo rero kuba macyuwa ukavuga uti ibintu rero nimba nabyijemo reka mbyinjiremo koko nembere n'amakondisiyo bijyana nayo yose kuko ibintu byose ntabwo bibonekera rimwe ushaka kubyinjiramo ukavuga uti ko ntabonye iki sinkora ko ntabonye iki sinkora babyinjiremo wihanganyire na kontinente zose zizabamo ni ibihe bihe utazigera wibagirwa muri aka kazi k'itangazamakuru wakozemo yego ibintu nazibagirwa ibihe nakivuze ya timuwaka rwose ndayigarukaho cyane yaranyubatse pe yaranyubatse ku buryo n'ubu ngubu n'abana nasizemo hariya nagiye benshi narababwiye nababwiye ni please na za message bagiye banyohereza nababwiye ati mugende muri wa mujyo mumenyere kandi muve muri bya bindi bya fake ariko mujye muri cadre y'akazi nimba ugiye mu kazi gakore ugakunze nimba uri mu biganiro bikore ubikunze nimba uri kuri kamera bikore ubikunze kuko ejo n'ejo bundi bizakubaka kandi bizagusigira izina ryiza nawe gukora twe byajya bitubaka mu bayobozi bawe wanakomojeho kandi bagufashije bakubaye hafi harimo Barore na Sandrine n'abantu ufatute wenda duhere kuri Barore unakurikije igihe mwamaranye mwagize n'igihe cyo kwicarana ari umunyamakuru mugenzi wawe n'abantu ufata ute Barore umuntu w'umugabo nubaha cyane ndamubaha pe ndamubaha n'umuyobozi wanjye ngira ngo nibyo nagezeho byinshi nuko nagenda nkamwegera amusanga mu ofisi yarambwiraga ati ofisi yanjye irafunguye ubwira kibazo cyuza umubwira ntasimbuka nkajyayo ntabwo yashokinga umuryango avuga ati abantu baza kundeba bashaka ibintu nibi bubafashe akabwira secrétaire secrétaire ati go ahead agenda nkinjira nkakomanga nkinjira ngira nibi bigenda wafashika gute ngira ngo bigende bijye mu mujyo bigende neza akambwira ati genda ukore ukuntu akakubwira inama nk'umubyeyi iyo nama yakibyeyi rero yaratwubatse cyane kimwe na Sandrine Isheja we urabizi ko nawe yaje vuba ariko n'ukuntu yitwara ukuntu yiyoroshye yubaka abantu benshi cyane ni umuntu mwiza cyane yubaka abantu utitaye kuri poste ye abona kugira ati nimba ushaka kuza kundeba rwose umuryango urakinguye ugenda kumange kuri kwa secrétaire wanjye secrétaire we yitwa Diane ugenda ugire Diane turashaka akatugira inama ugasanga ni ibintu rwose bigenze neza abo bantu babiri rero babayobozi n'abandi barimo harimo nk'umuyobozi w'amaradiyo witwa Divin wayo arabwira ati gateye n'ugira ikibazo bindeba uzumbwire arakoranye afite akora kuri televiziyo ngira murabizi yarabwira ati go ahead nimba ufite ikibazo ngwino umbwire twagenda tukamuhura ugasanga n'abantu rwose kiriya kigo cyanyubatse cyane mu myaka yose namaze hariya n'abantu b'abagabo cyane n'abantu bubaha cyane ugasanga
institution rwose bazayigeza kure cyane bazayigeza kure cyane kandi nk'umuntu mukuru buriya aba afite impamvu banabivuze niyo umuntu ashishoje kuri uyu munota umuntu abona impinduka zigaragara cyane impamvu mfite ikibazo cy'amatsiko nyuma y'uko uvuye kuri RBA ubu noneho waba ugiye reka mbabwire rero ni ukuri njye nifuzaga guhora muri ya domaine ahubwo nari mfite gahunda uvugiye akantu keza cyane numvaga nashaka kuzasaba bari abayobozi bacu niba bankundiye nkashaka ikiganiro nakora yego muri iki gihe ndi hariya ngira ngo ewe ntibanampembe ariko mvuga nti kugira ngo nkomeze muri wa mujyo wanjye nari ndimo nimumfashe ngiye nkomeze muri kiganiro cyabashimisha cyashimisha rubanda kandi cyubakana rubanda yego ni muri yo kandi numvaga banyemereye rwose nabikora uretse ko mfite n'ibindi ngiye gukora nanjye ngiye kujya muri hanze ndebe uko hameze ninjiyemo mu mafaranga nta muntu ujya ushima amafaranga yawe y'amafaranga yaguhaye imperekeza ndashaka kuyabyaza umusaruro akantu nanjye nakwikorera anteze imbere kateze imbere n'umuryango wanjye ariko bagufashije ukanayikorera icyo kiganiro byaba ari byiza cyane kuko urumva ko ni ibintu wapangiye kandi bikunze n'Imana ibi birimo biri kubyumva nabo nakomeza kuba kizabigira kandi n'ubundi je numva naguma muri ya cadre n'ubundi naguma handi muri cya kiganiro gishaka gusana kimwe nakoraga n'ubundi bari cyo nakora nibyo kugeza ubu noneho hari abana benshi nabo bashaka kwinjira mu mwuga w'itangazamakuru benshi cyane bagifite ubwoba bagitekereza se nakinjiramo mpereye he birashoboka bino bintu ese bivamo inyungu ese biba bimeze bite niye nama wagira abo bana bose bagifite ibitekerezo byinshi bashaka kubikusanyiriza hamwe ngo bazemo n'umwuga w'itangazamakuru abo bana rero je nabankuraja babwira ko ari umwuga mwiza kandi ari umwuga rwose ufasha abantu benshi cyane ufasha ariko ikintu buri ikintu gifasha rubanda ni cyambere nimba uzi ko gifasha abantu benshi ni rubanda navugaga n'ubundi ubwo rero abo bantu bakwiye kwinjira muri uwo mwuga bakawukunda mbere y'ibindi byose bakawukunda kandi bagashira imbere ya discipline twavugaga kuko uriye discipline ntacyo wakora pe ifo kugira discipline mu byo ukora byose kandi biza kugeza kure cyane ikindi kibazo kimwe cy'amatsiko nari mfite nende gutekereza muri uyu mwuga mu myaka 30 nta challenge nimwe ugeze uhura nayo uvuga ati ibi bintu noneho mbivuyemo nta nubwo nzabigarukamo ntago byigeze bikubaho uvuga ati itangazamakuru bitewe n'ino shock imbayeho ndabiretse burundu ntabwo icyo gihe kigeze baho oya mbabwiza ukuri pe mbabwiza ukuri nta na rimwe nigeze kuba ndi muri RBA ngo nifuze kuvuga ngo mbivuyemo ndabiretse ahubwo numvaga yewe banyongera n'akandi kazi kenshi gashoboka kugira ngo numve ko natera indi ntambwe mu byo nkora nimba n'ikiganiro nakoraga numve bampa n'ikindi ahubwo nakora ni muri iyo mujyo niho numvaga ngomba kuganisha ako kazi kanjye tugiye kwakira nka telefone imwe cyangwa ebyiri kugira ngo n'abavandimwe hari benshi cyane baba baragiye bagukurikira utanibuka hari n'uwasanga arimo ari inshuti yawe akaba agize n'amahirwe kuganiriza gatoya cyangwa se akagira n'icyo abaza kubera ko wageze hano aba ari amahirwe yo kongera no kuguhuza n'abantu babiri rero bihuta twabakira niba uhari tukumva nawe alo yego wiriwe neza yego kamanze mbashimire iyo muzanye abantu nk'abo numva nishimye murakoze cyane musaza agira amahoro muraho amahoro Imana wane nawe n'umuryango wawe wose murakoze cyane ariko tuna ntabwo uratanga ituro ry'ishimwe basi ngomba kubikora vuba cyane muri iyi si ya vuba uburyo wabyaye ibitsina byombi hungu na kobwa umugisha wa kibyeyi cyane rwose kandi ngo niwe wishogoreraga n'Imana yaraturinze rwose muri iyi myaka yose kabiri babiri ibyo ni byiza cyane tubishima Imana none karame buri hano abantu hamwe bo hambere amagira ngo nkubaze hari umuntu ushaka kukubaza umusaza bitaga bucucu wisaga umwana wa ntamanyoma bucucu twarakoranye yakoraga muri Radio Rwanda nanjye nkorera muri Orenforo hariya aracyabaho abahe arahari ndabivuga rwose ntabwo turi kumwe hari iwacu ariko arahari
hari indirimbo y'abadiva yagatangizaga ivuga ngo twifitiye amazu meza yarayikundaga cyane. Yego. None